Yora yora, nk'ibisanzwe namuza TV show. Uyu munsi ndi kumwe na Kamananga, umuvugizi wa Rayon Sport. Kamananga, bimeze bita akanya? Ni akababaro. Baratwibye. Mu kutwiba rero ubu turacyafite agahinda. Agenda kenshi cyane. Turacyafite agahinda, Amuza TV. N'amayoga twarayahagaritse, ubu ntitukinywa, ntitukirya, kubera yuko gukora journée ya 28, ukarangira witanze bigeze hariya, bikarangira igikombe bakikwanuyeho kandi bitari ngombwa, ari ukutwiba. Dufite akababaro cyane. Akababaro kacu, ubu ngubu bari mu nama muri FERWAFA kugira ngo barebe ko baturenganura, wenda bakongera bakadushimisha, kuko buriya Bugesera igomba guhabwa ntuzamaga. None se ya Bugesera ahabwa amaga kandi yarakiriye, numvisha abafana ba Rayon Iyo Sport. yakiriye, kubera ko iyo wakiriye abafana bagatera imvururu, kandi ariwe wakiriye, kandi abafana bagatera amabuye cyangwa ibitaka, ibintu by'ibitaka, ugafata abafana barenga 6000 ukabicaza ahantu hatari hari ibiringoti, hari ibiki, amakosa yose yabayeho yagerekwa kuri Bugesera. Ese buriya bari abasifuzi, biriya bintu bakoze barabyigiye koko? Uke baturaguye abasifuzi mu muhanda, baraza basifura iriya Uriya match. mwana w'umusifuzi si ubwa mbere atwibye. Yibye Vision, ayiha carte rouge, ayima n'igitego. Amaze gukora amakosa agera muri ane muri uyu mwaka wa shampiyona. Aha none se buriya abayobozi ba FERWAFA ikintu babivugaho ni iki, iyo bafata abasifuzi nka bariya bakabazana bagasifura? Bakubwiye yuko bari mu nama. Ubu inama yatangiye hagati ya saa 4, wenda irageza saa 7 tumaze kumenya ikivuyemo. Ikivuyemo. Kamana, nose ibintu kumbara bitabi kuma ni ibintu bibabaje cyane, man. Ibintu birababaje kandi ntibyari bisanzwe. Ubwo rero sinzi rero icyo inama igiye kwemeza. Ubwo turaza kumenya ikivuyemo. Ikivuyemo. Nose Kamana, nkaho umuvugizi wa Rayon Sport, urabizi ibintu mwakoze, bafashe amabuye n'ibinonko batera abasifuzi. Hari umusifuzi wari ufite igitambaro ku ruhande, bamuteye ibuye rimufata umutwe. Ikintu babivugaho ni igiki? Buriya sinzi ukuntu byagize, ukuntu mbishira ambulance zaraje zitwara bavunaguritse. Amakuru ahari, ntabwo imvururu ari abareba baziteje. Hari umufana wari wambaye imyenda ya APR winjiye mu gikundi cy'abafana. Baravuga ko ari nawe ushobora kuba warateye ibuye agira ngo ashoze urugamba cyangwa ateze akavuyo. Ubona abantu ari abayobozi ba APR, abakinnyi ba APR barishimye kubera kiriya gikombe cya CECAFA bagiye kugitwara. Urabizi, icy'amahoro baragitwaye, cya shampiyona bagiye kugitwara, n'icy'amahoro barakibanuye, barakibatwaye. Nk'aho umuvugizi wa Rayon Sport, agahinda ni kenshi, numvise n'imitsi ubwo igiye guturika. Noneho wavuye i Bugesera wababaye, nk'ikintu babivugaho ni nk'igiki koko? Biriya bintu birababaje cyane. TV, nicyo nabwiye Abanyarwanda, abanyamupira, yuko umupira atari intambara. Umuntu aragutsinda mugasuhuzanya, mukicarana, mugasangira. Umupira rero w'amaguru ni fair play. Ntabwo umupira w'amaguru ari ukuvuga ngo umuntu ngo yagutsinze ngo mube abanzi. Mwabanze. Ntabwo umupira rero ari intambara. Niyo bagitwara tuzasohokana. Niyo badutera forfait, umupira ni fair play. Ni fair play. Ntabwo tujya tugira inzika mu mupira. Nawe mugira inzika play. None se iriya match bazayisubiramo? Ntabwo bazayisubiramo? Numvise ejo bavuga kuyisubiramo. Nakubwiye ngo bayisubiramo badutera amaga, APR yatwara igikombe, umupira ntabwo ari intambara, ni fair play. Tuzongera twicarane, dusangire kandi tuzanasohokana. Ndumva rero numva umwaka w'umukino utubereye impfabusa. Ubwo tugiye gutegura indi mikino tuzakina mu minsi iri imbere. None se iriya match uko mubibona, ese urabyemera yuko iriya penalty babibye yariyo? Nawe urabizi, babibye penalty yanyu, bakora irindi kosa rikomeye cyane, batega umukinnyi, bari umukinnyi wa Rayon Sport yateze uwa Bugesera, bo batanga penalty, yanyu bayibimye. Ese koko murabona atari akarengane babagiriye? Hari amakosa ageze kuri atatu uriya musifuzi yakoze yagambiriye, bigaragara ko hari akantu yari yiteze gukora. Tukimara gukina ku mukino, ku munota hafi wa 7 bashyizemo igitego, aravuga ngo noruje. Yatangiye kudukasa hakiri kare. Noneho tukora penalty arayanga, ariko bo badutsinze igitego cyiza, turanacyemera rwose. Cyahita uracyemera. Acyemera rwose. Ariko mu nyuma yakoze the mistake, akora iki? Yatwima penalty, yatwimye n'igitego. Ubwo rero urumva ko yaradukashije mu buryo bugaragara. Ubwo rero sinzi impamvu yabikoze. Ubwo amategeko, numvise bavuga ko ashobora kuba ari no muri RIB, ashobora kuba afunze. Uriya sifuye iriya match. Ashobora kuba afunze. Kandi bari gukora iperereza barebe ko byavuye muri FERWAFA, kuko muri FERWAFA nabo barimo kuhanuganuga. Ubwo rero baragira ngo barebe icyo twakora, kandi. Turaza kumenya ikivuye mu nama. Ikivuye mu nama. Yego. Ese biriya bintu kamana, reka nzobwira, ndabizi ko umuvugizi ukomeye, abafana bararakaye byatari n'ubaracyitonganya, hari abarize, hari abakomeretse, hari abo batwaye muri ambulance bagira ari ibimuga, bacumbagira bava amaraso. Kandi numvisheje n'abavugizi bakunda kunonosora ibintu by'urwego rw'imikino ba Rugangura bavuze yuko Rayon Sport bayibye mu buryo bugaragara. Iriya penalty babibye, ni ukuri byabasha abantu ba Rayon Sport bamwe baraniyahuye bitewe na iriya match. Hari n'utubari twese twahombye, na za bana bari b'abakobwa bacu nabo barahombye kubera iriya match. Rwose urabizi ko Rayon Sport yitsinzwe igihugu cyose kirarakara. Yatsinzwe, muzi ko abantu bose bahomba. Barahomba. N'imicururize iranga, ariko bagiye kuva mu nama batubwiye ikivuyemo, kandi ikivuyemo turaza kucyakira kuko nibo batuyobora. Nibo batuyobora. Yego. Ese ariko nawe urabyemera ko iriya penalty bayibariye Nabo mu buryo bugaragara? Barabyemera nabo ko bayitwibye. N'umusifuzi yageze aho aremera, aravuga ati: "Njyewe sinzi uko byagenze," ku buryo wabanje no kumujyana kwa muganga ngo barebe ko mu mutwe yaba ari muzima. Umusifuzi se? Uriya musifuzi Kwa muganga yarahagiye kugira uriya ngo musifuzi asifuze cyangwa afite ikibazo mu mutwe? Nyine bagiye kureba ko nta hungabana afite mu mutwe. Bari abasifuzi bo ku ruhande se? Ariko hari abasifuzi bo ku ruhande bo barabihakanye, iriya penalty barayanze, iriya penalty batanze None se bahaye ko Bugesera, bo ku ruhande barayanze. Bose bari umuryo umwe, kandi twari twabanza hakiri kare mbere yo kuri match tuyikina. Twari twavuze ngo mukorane ubushishozi. Kamarade atwizeza yuko nta kibazo gihari, ariko mu nyuma abo twanze yabazanye saa 4, match iri bube uwo munsi. Iri uyu munsi. Abeta abazana hakiri kare. Numvishe abayobozi ba Rayon Sport bari banze, bari abasifuzi ntago babyize, ni abantu bakunda gutoragura udufaranga ku mpande, bakunda kwiba ibintu by'ama match, ntabwo ibyo gusifura babishoboye. Sinzi impamvu Ferwafa yahisemo gufata bari abasifuzi bakabazana gusifura iriya match. Iriya match Niyo irakomeye mpamvu cyane. Niyo dushaka kureba, kuko iyo mpamvu nitumara kuza kumenya iyo ariyo, ubwo kuko byinjiyemo minisiteri y'imikino, ubwo baraza kwiga hamwe, bigire hamwe inzego zose zirimo kugira ngo bamenye ngo ibi bintu biravamo umwanzuro we. Bari mu nama bose. Bari mu nama yose. Ese kamana, nkubaza ikintu gikomeye cyane, ndabizi ko umuvugizi wa Rayon Sport uyoboye, ufite fan club uyoboye, yarakunaraga. Ese nk'urubyiruko ruri kubyiruka muri iki gihe y'u Rwanda rufite umuco, ubona bazitabira? Ese bazakura bazi yuko mu Rwanda bakina umupira w'ukuri cyangwa bakina umupira w'indyaya? Ni ibiki biriya bintu? Baramutse badahinduye uyu mupira ngo bawuvanemo umwanda urimo, bawuvanemo ibyo bavuga ngo by'amarozi, bawuvanemo ibyo bintu byo gutegura za zabo, zagu zabo, ama fixation, ubwo rero icyo gihe abana b'Abanyarwanda bazakura nta mupira bazi, Nta mupira bazi. nta nubwo ikipe y'igihugu twayibonamo abakinnyi bazwi. Kandi ikipe y'igihugu irashaka abana batoya. Abana bazi umupira kandi bavuye mu makademi cyangwa mu makipe ayo ngayo nyine yo mu ntara cyangwa yahe, kugira ngo iyi kipe y'igihugu ikomere. So, ntabwo ikipe y'igihugu yakomera rero harimo ibintu nka biriya bidafututse. Bidafututse, kuko dufite abana bakunda umupira, sibyo? Kandi bagomba gukura bafite umupira mu maguru. Ese bazakunda umupira w'amaguru hazamo ibintu by'ubujyakuriya, by'ubusambo, ibitego, abasifuzi ntabwo bari gusifura match neza, kandi abana bakurikiye umupira bari abana bari benshi, ni u Rwanda rw'ejo. Ese iterambere ry'umupira w'igihugu cy'u Rwanda urabona amaherezo yayo ari ayahe? Nakubwiye nyine ko hatagize igikosorwa nta terambere rihari. Nta terambere Ni ukuvuga rihari. ngo hagomba kugira icyo bakosora, tugakina umupira mwiza, ikipe yagitsindwa ikabyemera, hatarimo ibintu byo gukora za fixing, hatarimo ibintu byo gutegura match, ikajya ikinwa neza ikarangira neza, utsinzwe akabyemera, utsinze akagira. Ese ni match yahagaze mu minota, match yahagaze habura iminota ingahe? Ni 54, 50 ingahe? Yahagaze ku minota 52. 52. Bagiye tugiye mu mategeko, bakongera gukina, bazakinira iminota isigaye, cyangwa se hakagira ikipe iterwa amaga, yaba Rayon Sport, yaba Bugesera, hagomba kugiramo ikipe yaterwa amaga, byakwanga bagakina iriya minota isigaye. Oya, Bugesera yo ntabwo bayitera amaga kuko yarakiriye, kandi umva amakosa yose ari kuri Rayon Sport. Kandi Urumva bavuga ngo mu mategeko iyo akavuyo kabaye, amategeko y'akavuyo kabaye ku kibuga wakiriyeho, bivuga ko mu mategeko ya FIFA ugomba guhanwa nawe nk'umuntu wateguye kwakira abantu, ariko ntiwitegure no kuza kugira kubona ukuri bubarinde. Ukuri bubarinde. Yego. Urumva ntabwo barinze abafana ba Rayon Sport, nta mutekano babahaye. Kandi bari bazi ko Amakosa yose bayashyize kuri Rayon Sport yose, yose yose. Yego. Aha none se ikintu wabwira Ikintu wabwira abafana ba Rayon Sport nka fan club yawe kunaraga ni ukubihanganisha, ko biriya bintu ntabwo bibaho, bakihangana, ikipe yabo ntibayive inyuma, bakomeza bakayishyiramo imbaraga. Abanyamupira, hari igihe utangaza abanyamakuru bakigutera mikoro, ukavuga uti: "Mbivuyemo ubu, nanjye navuze ko ntazasubira kuri stade, ariko ntaba nivumbuye." Kandi nta munyamupira wivumbura, si politike, si intambara. Si intambara. Ubwo imikino isigaye uko ari ibiri tugiye kureba ukuntu twayitegura, turebe ko natwe twagira icyo tugeraho. Reka, umupira birashoboka, ushobora gusanga APR ikinyira Muhazi ikayanuka. Ariko Muhazi ifite no kuyana kuko Muhazi Muhazi kuyanwa cyangwa bakanganya. Muhazi ihagaze neza, nubwo wenda APR uri ku mwanya wa mbere wayo, urumva uri ku mwanya wa kabiri, ariko sinzira match mbazayisubiramo. Reka tugereze turebe, batayisubiye bakayitera amaga, igikombe baba kirekuye burundu, kandi uba nta cyizere ufite yuko kiriya gikombe cya shampiyona wagitwara. W'amaguru birashoboka. Ubu se nta kipe itsinda ibitego bitatu mu minota 3 ya nyuma? Ubwo ni ukuvuga ngo rero twe ntitujya twivumbura, no mu minota 92 uragombora. Ubwo rero iyi mikino isigaye tugiye kuyikina, n'iriya minota tuzayikina nibayiduha. Ntabwo tuvuga. Ndakangurira aba Rayon, muzaze muri benshi. Ndakangurira abayobozi bose ntibivumbure nabo, ntibaryane, ntibagirane amatiku. Dutegure shampiyona tuyirangize, ubundi dutegure umwaka utaha, ubwo tuzaba tugiye yaba muri Champions League, yaba muri Confederation. Ni ukuvuga ngo ibintu biracyari byiza, tugomba kugura abakinnyi bakomakomeye bazajya guhangana n'abanyamahanga, kuko iyo wasohotse uhura na za Simba, uhura na za Mazembe. Ubwo rero nimba ntacyo tubonye muri uyu mwaka, abafana bihangane, tuzategura umwaka uzaza kugira ngo tuzongere turebe ko twabashimisha. Okay, Kamananga urakoze rero, ari kumwe na Muza TV Show, dushimira abantu bakoze bagukira Muza TV Show. Ni ukuri turabakunda, tubona yuko mudoza ku mutima, mugomba gukanda subscribe na SM na comment nyinshi na share kugira ngo muduteze imbere. Mwari kumwe na Kamananga Isaac, kapiteni w'abasinzi, na Muza TV Show. Kamananga, urakoze kwitabira ubutumire bwa Muza TV Show. Power, turi kumwe.